reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira aka kanya tuje kubagezaho ibyo wakora bikagufasha kurwanya kwigunga no kwiheba mu buzima bwa buri munsi kwigunga mu buzima cyangwa kwiheba bishobora kuba kuri buri wese bitewe n'icyabaye ariko ni ibintu igihe gishobora kugera bigashira ariko kandi si ibintu byiza kubera yuko birahangayikisha mbese inshuti yawe ntiwayifuriza kubaho yigunze cyangwa yihebye bishobora kuba urwayi mu gihe uhora wumva ubabaye cyangwa se wigunze buri gihe cyangwa se nanone kino gihe ubona ugerageza kubyikuramo bikakunanira ngo uzamenye ko iyo ndwara yaba yarakugezeho iyi ndwara rero ni indwara ishobora kubaho ikaba yanavurwa igakira ariko mbere yo kujya kureba muganga hari ibintu by'ibanze tugiye kubagezaho muri iyi nkuru ushobora kugerageza gukora kandi byagufasha kurwanya iyi ndwara yo kwigunga no kwiheba. Ikintu cya mbere ushobora gukora kugira ngo bigufashe kuruhangana no kwigunga no kwiheba cyangwa se depression ni ugusangiza abandi ubuzima bwawe. Urugero, kubwira abagenzi bawe akazi ukora, kubabwira aho utuye, kubwira amateka yawe abantu, ibyo wagezeho mu buzima, ibyo wifuza kugeraho, mbese ubuzima bwawe bwa buri munsi, ukagerageza kubuganira n'abo wisanzuraho mu buzima busanzwe. Biri mu bintu bituma umuntu atakomeza kwigunga kandi bikamufasha cyane. Ikindi wakora kandi kugira ngo uhangane n'iki kibazo ari utuntu duto twa mu buzima bwa buri munsi uhitamo kwirengagiza kugira ngo ugire amahoro yo mu mutima yuzuye. Urugero, ashobora kuba hari ikitagenda neza mu rugo, si byiza ko watuma kiguhangayikisha cyane. Ko umukoresha cyangwa umukozi ku kazi yakubwiye nabi, kwa mu birori wicaye aho utifuzaga, kuba kanaka yatinze kugusubiza message wamwandikiye, kuba kanaka yagubwiye nabi kandi bitari ngombwa hamwe n'utundi tuntu twinshi tw'ubudoridori bwo mu buzima ngo si byiza kutwitaho kubera yuko dushobora kukwicira umunezero wa buri munsi. Ikindi kintu wakora kandi kugira ngo uhangane n'iki kibazo cyo kwigunga no kwiheba harimo kumenyera gushimishwa n'utuntu duto nko kumva umwana aseka bikagushimisha, kureba ku mugoroba akazuba karenga bikagushimisha, kureba utunyoni kota akazuba ka mu gitondo, mbese n'ibindi bintu byoroheje byatuma wumva uguwe neza kandi bidakomeye. Harimo nko kureba video zishekeje, kureba indirimbo se, kumva imiziki, hamwe n'ibindi bishobora kugushimisha ariko byoroheje. Kwimenyereza rero gushimishwa n'utuntu duto biri mu bintu bifasha umuntu kwirinda kwigunga no kwiheba. Ikindi kintu wakora kandi kugira ngo kigufashe kwirinda indwara ya depression no kwishimira icyiza cyabaye kuri mugenzi wawe niyo waba warakibuze ubwawe. Ngo burya buri wese agira igihe cye n'umugisha we. Kwa mugenzi wawe yaronkeyeho waburiye ngo ntago ari byiza ko bikuviramo impamvu yo kumwanga cyangwa se kwimugerera ishyari. Kuko iyo ugize umutima mubi niwo uba wihemukira. Bishobora kukuviramo n'uburwayi bwo mu mitekerereze nyine ukaba wakwigunga ukaniheba. Byiza cyane rero kwishimira icyiza cyawe kuri mugenzi wawe nayo ni imwe mu nzira zigufasha kuba wacika cyangwa se wacu kubiri n'iki kibazo cyo kwigunga no kwiheba. Ikindi kintu wakora kandi niba uri ahantu habe koko n'umutima wawe n'umubiri wawe. Iki gisa nk'igikomeye cyane ariko no kuvuga ngo igihe ushaka kubaho wishimye reka kugendera ku jisho rya kanaka. Niba wumva udashaka kujya ahantu si byiza kujyayo. Kandi niba wumva akazi ukora kakwicira ubuzima kurushaho uko bwaba bwiza ni byiza cyane ko washaka kandi ukagakora wishimye. Niba wumva umukorana bakubangamiye si byiza cyane gukomeza kubana n'abahubwo washaka kandi kazi. Niba wumva kandi kuba inshuti na kanaka bikubuza amahoro, mureka wishakira inshuti zituma ubaho wishimye. Si byiza cyane kubaho ubeshejweho n'icyizere cyangwa se igitangaza kizaza kigahindura ibintu. Ni ugufata iya mbere ugahindura ibintu weho ubwawe udatinye kongera gutangira undi bushyashya. Ikindi kintu cyagufasha kandi kurwana n'indwara ya depression cyangwa se kwigunga no kwiheba harimo kubana neza n'abandi. Guhera mu rugo rwawe kugeza mu bo muhuriye ku nzira, gerageza kubana neza na buri kiremwa muntu nk'uko nawe wakwifuza ko bakuba. Zirikana ko icyo utifuza ko bagukorera kandi nawe udakwiye kukibakorera, bityo ubane neza n'abagenzi bawe ngo nabyo biri mu byagufasha kwirinda indwara y'agahinda gakabije cyangwa se kwiheba. Ikindi wakora kandi ngo niba ugize umujinya irinde gufata icyemezo ako kanya huti huti. Akenshi ibyemezo ufashe warakaye urabyicuza nyuma. Ni byiza kubanza kwiha umwanya uhagije umujinya ugashira hanyuma ukazabona gufata icyemezo runaka. Ikindi wakora kandi kugira ngo wirinde indwara y'agahinda gakabije no gushimishwa n'ibyo ufite nabyo ukabishimira Imana kuko hari n'ababyifuza bakabibura. Gushimira ibyo ufite biguha imbaraga zo gukomeza gukora cyane no kunezerwa.
naho ibyo ushimira byaba ari bike ariko ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane kigufasha. Ikindi wakora kandi ngo nibi byago bikugwiririye ibwire ku mutima uti ubwo ngihomeka byose biracyashoboka ukomeze gushimira Imana. Hano badukangurira gushimira mu bito kimwe no mu binini, ubu kabari uburyo bwo kongera ibyishimo n'akanyamuneza mu buzima bwa buri munsi. Ikindi wakora kandi ngo niba ufite amahirwe yo kugira abavandimwe bishyiremo umwete mugirana umubano mwiza. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bafitanye umubano uzira umwiryane nk'abavandimwe babo bagira ubuzima burimo ibyishimo. Kugira abavandimwe muganira rero ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi kigufasha. Ikindi wakora kandi kugira ngo urwanye agahinda gakabije no kwiheba no kureka kwiremereza ukirekura maze buri muntu akakwisanzuraho yewe naburusha mikoro cyangwa se imyaka. Gusabana n'abantu bafite ibitekerezo bitandukanye n'ibyawe kenshi bituma waguka mu bwenge butandukanye ndetse ukanarushaho kunezerwa. Ni byiza cyane rero kutifunga ku giti cyawe ahubwo yaba gukuruta cyangwa bamungana bose mukabana neza. Ikindi wakora kandi kugira ngo urwanye agahinda gakabije no kwiheba harimo guharanira kugera ku ntego wihaye mu buzima. Niba utariho intego y'ubuzima igihe ni iki? Nutabikora ntuzigera na rimwe ugira ibyishimo n'umunezero muri wowe. Kugira intumbero mu buzima rero bikurinda kubabazwa n'utuntu duto tubi uhura natwo buri munsi. Ubwo bigufasha kubaho utumbiriye byinshi byiza biri imbere. Ikindi wakora kandi kugira ngo urwanye agahinda gakabije no kwiheba no kujya useka. Abantu barumva gisa nk'igitangaje ariko nacyo ni kimwe mu bintu byinshi dusabwa gukora tuyirwamo inama n'abahanga. Guseka ukirekura wivuye inyuma rwose ngo bigufasha kumva uruhutse n'ibibazo ukabyibagirwa. Niba ubonye ikintu kigusetsa rero seka kuko bizana ibyishimo mu buzima kandi ubuzima ni butoya. Ikindi kintu gikomeye wakora kandi kugira ngo wirinde agahinda gakabije no kuryama ibitotsi bigashira. Kuburyo gusinzira igihe kirekire byongerera umuntu ibyishimo. Niba rero ngo uryama akanya gatoya birashoboka kuzajya wiyumvamo umunaboka wewe ducyawuteye, ariko ngo gusinzira bihagije ni ingenzi cyane kuko bituma umubiri ugira ibyishimo. Dushoje rero tubifuriza kugira amahoro y'Imana munabayeho mwishime. Twe turi kwageza inkuru ikubwira uburyo wakwirindamo indwara yo kugira agahinda gakabije cyangwa se izwi nka depression. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Iyi nkuru turayikesha urubuga umutiyarisi.com. Turabashimiye.